Bakunzi b'Indabo TV, turabashuhuje nk'uko twabasezeraniye ko tuzajya tubagezaho inkuru zitandukanye, iz'imyidagaduro, imibereho myiza, politike, ubuzima muri rusange. Uyu munsi nibwo noneho twiyemeje kugera mu cyaro ngo turebe imibereho, imirimo abana bo mu cyaro bakunda gukora. Akenshi rero imirimo twabonye, imwe muri yo ishobora kubazanira urupfu. Iyi videwo mugiye gukurikirana, uko yagafashwe niko murayikurikirana, nta cyongewemo nta n'igikuwemo. Tubibutse ko kandi ugomba kudukorera subscribe hasi aho ngaho, ugakora share ndetse ugakora like, kandi byaba byiza uramutse utanze igitekerezo ku bitagenda neza ku buryo twabikosora, aho mudushima nabwo mukadushima, ndetse kandi byaba ngombwa mukagera aho mudutuma tukabagererayo. Mu mujyi aho byifashe gute? Abana bakora iki? Kurikira Indabo TV. Aza ku rwibutso. Ego. Sha muzapfa. Ubu ugiye kumanuka. Ngaho manuka turebe. Buriya no muri pinusi mujyamwo mukabyurira mukagera hejuru, mana we muzapfa. Nese ubu babakinisha umukino wo kurira ibiti mwawukora ku buryo uwuriye bwa mbere akagerayo bamuhemba, mwabikora ku buryo bakaguhemba nk'1000 kugenda ukurira, mugasiganwa, mukurira kuzamuka, mukanamanuka mukagera hasi. Niko yi nuko nguko wari umeze. Yewe shaho, yewe shaho, niko ewe. Ari kuri ubu muba mwaje gushaka inka. Nkagende. Reba hano se. Yowe. Niko. Ubwo se muba mwumva ntabwo muba mufite iyo muri hejuru hariya? Ntabwo muba mufite? Kwita nde? Ishimwe Me Fabrice. Wowe? Nsengera Zarata. Wowe? Singizwe Shema Fiston. Tuyisenge Janvier. Tuyisenge Noheli. None se kuki muza kurira ibiti hano? Muba mwaje kubigenza gute? Muba mugira ngo bigende gute? Aba ari ugushaka inkwi zo gutekera. Iwanyu ntabwo bashobora kubashakira inkwi? Oya. Baba bari guhinga. Abana nibo baba bashoboye gushaka inkwi. Gushaka inkwi? None se mubona buriya buryo muri gushaka inkwi butazabateza ibibazo? Ntabwo muzahanuka? Oya. Ubufashe cyane. Ubufashe cyane. Ku buryo urira hariya hejuru, reba kariya kantu ukuntu kangana. Nawe yongera urebe. Ntabwo bugira iyo ugiye kurira hariya. Kubera iki? Bamfashe. Kubera iki? None se umunsi mwahanutse bizagenda gute? Twafashe cyane. Mwafashe cyane. Nese ubundi inkwi buriya ziriya nkwi ziteka igihe kingana iki? Iminsi. Abari kuzitekesha nyine zazashira mugasubira gusenya izindi. Mugasubira gusenya izindi. Musenya nka kangahe mu cyumweru? Nkawe usenya nka kangahe mu cyumweru? Iyo tubonye umwanya tujyayo. Mujyayo? Hanyuma se icyorezo cyitwa coronavirus mwacyumvishe? Bababwiye yuko abantu bagomba kubigenza gute? Ubizi ninde? No nsengero ko bazifunze. Ntago bazifunze, babaye bahagaritse insengero bukeye. Nakandi umuntu agomba gukaraba amazi meza n'isabune. Umuntu agomba gukaraba amazi meza n'isabune. Ikindi wowe uzi? Kwiga ko babaye babihagaritse. Ikindi we waba uzi? Ibigo babihagaritse. Ibigo byihe? By'amashuri. Ikindi we waba uzi? Gusuhuzanya mwigendera mutetera. None ubu ko mwegeranye rero. Ko mwegeranye mwiriwe mukoranaho muhansanze muri kutashya ntabwo mufite yuko mushobora kwandura. Hasigaye rero nimujya gutashya mujye mureba ahantu hatababera iki impanuka, sibyo? Hari ahantu ni habi cyane.